Nitwa Rugerenyange Atanazi, nkaba nkina umukino wo gusiganwa ku maguru nkoresheje imbago. Navutse mu muryango w'abantu batandatu. Mu myaka 3 naje kugira ikibazo cyo gucika akaguru. Ntabwo nashoboye gukurikirana amashuri kubera ko nari maze gucika akaguru. Mu myaka 3 nibwo narwaye akaguru, ndwaramo kanseri. Ubwo naragerageje bamvuza mu mavuriro ya Kinyarwanda, njya no mu hopitale mu mavuriro biranga birananirana kubera kanseri yarimo, biba ngombwa ko bagaca. 2006 naje muri Kigali nje gushakisha ubuzima. Ubwo nza kujya mpura n'abantu bari muri siporo, mbega mbona siporo ari nziza, bituma nyikunda, ndetse ku buryo byatumye numva najya nyishishikariza na bagenzi banjye. Mbere ubundi nkireba mu giturage nacuruzaga ibintu bijyanye n'imboga, udukarito, nshakisha ubuzima, mbega nshaka ukuntu nabaho. Ubwo rero aho ngereye i Kigali, ubwo naje gukora ibintu bijyanye no gusana inkweto, nganahanagura. Ubu nibwo buryo mbayemo, nicyo ntungisha umuryango wanjye. Ubwo rero aho ngereye i Kigali, ngiye nahisemo gukora siporo, nkaba nkina umukino wo gusiganwa ku maguru. Kubera ko nta proteze nari mfite, ubu nkaba nkina n'imbago nizo nkoresha. Bwa mbere 2009 natsindiye umudari muri marato. Bwa kabiri ntsindira uyu muri marato. Bwa gatatu nabwo natsindiye muri marato. Nkoresheje izi mbago zanjye. Imidari nayibonye kubera ko numvaga nkunze siporo. Ubwitanye nagiye nkora nagiye mbukoresha mbukoresha imbago. Mbonye proteze nkaba natera imbere, nkagira ubushobozi burenze ubwo mfite ubu ngubu kugeza ubu. Nta numva nshaka gutera imbere, mbega nkakomeza nkakina nanjye ngatera imbere. Ubundi binakoraga mbikora n'imbago gutya, nta kintu kindi. Ariko mbonye proteze nanjye ikomeye rwose nabasha kwitabira imikino, nanjye nkitabira imikino mpuzamahanga, kubera ko kugeza ubu ntabwo nemerewe kuyikina kubera ko imbago zitemewe. Ubwo rero mbonye proteze nkaba narushaho kwitabira nanjye mu mikino mpuzamahanga, nkaba nakomeza ndetse nkagera mu rwego nifuza rukomeye. Inzozi zanjye mbonye proteze ivuye muri Otobok, kubera ko nzi ko ari gukora proteze za mbere zikomeye ku isi, nabasha gutera imbere nkitabira imikino yose ishoboka. Izo nanjye akaba ari zo nzozi zanjye.